Nkuzaniye inzu iri mu karere ka Rubavu, ni mu murenge wa Gisenyi, mu mujyi rwagati wa Rubavu. Ni inzu yubatse neza, ikomeye, nshyashya, inzu ifite igipangu cyubakishijwe amatafari ahiye, iri hafi neza na kaburimbo nk'uko mubibona aho haturutse abana, ni hafi na ADEPR ya Gisenyi. Ni ahantu heza, ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon na salle à manger, ibikoni byo hanze ndetse n'inzu y'umukozi. Iyi nzu ni inzu yubatswe na nyirayo kandi yayiteganyirije kuyibamo, ni uko bihindutse akaba yatekereza kuyigurisha, kuko buri muntu buriya agirwa n'ake. Iyi nzu rero turayigurisha miliyoni 130, harimo ibiganiro byiza kandi hasigaye utuntu.